No munsi nk'uwa kane ugize hano mu bitaro operation yabaye ku munsi w'ejo byagenze gute? Ah murakoze cyane koko nk'uko mubimbajije na accident nagiriye mu ikipe y'igihugu mu myitozo ku munsi wa mbere kuri njyewe mitangira fracture y'igufa ariko ndakeka operation byagenze neza muganga yankore neza nk'uko mubibona anampa ibyangombwa byose bishoboka ubumeze neza mu kwezi kwa mbere ndatangira gukina nk'abandi bose urumva na meza nari imbere ntakina umupira ariko nzaba ndimo ndivuza yavunitse ntago wicara uragumya ukarambura ukuguru kugira ntiguhame muri pozisiyo imwe kugira ngo wenda atagira ibyipfa ndataha ku wa mbere nk'uko nabibwiwe na muganga noneho ntangiye gukorana na muganga w'ikipe y'igihugu nzaba ndi ku mbago nzaba ndi mfite imvune hariho ibipfuko ariko nyira nkora exercice zitandukanye kugira ngo ukuguru ubashe gukomera kandi ntigutakaze imbaraga rero ku bwanjye numva bizagenda neza ndanabyishimiye nishimiye nuko bankoreye operation ikagenda neza nta kibazo kibayemo n'ibindi bizagenda bitungana nk'iyingiyi aribwo bwa mbere muri kariyeri yiwe hari igihe bimwe afekta mu mutwe sugira ubu ngubu mu mutwe muri mentali urumva umeze gute bo nibyo buri muntu wese yabyumva ni imvune ya mbere ngize kuva nabaho ariko nanone ntago ari imvune yatuma mvuga ngo ndetse umupira kuko nzi icyo umupira uvuze n'undi wese w'umukinnyi ukina umupira nk'uwo nkina akina na risque nk'izi ngizi zambaho ariko ntago byanya afekta kugira ngo mve mu kazi nakoraga na accident ibaho ndakeka ko nzakira kandi nkongera nkanitwara neza nk'uko byari bisanzwe nzongera mbese ugira wa wundi wa mbere ibi ngibi nzabyibagirwa abafana b'Amavubi abafana ba APR by'umwihariko nyuma yaho staff y'ikipe y'igihugu nayo imaze kugusura wabyakiriye gute ah n'ubutumwa nyine nabaha nuko bakomeza kunshyigikira nk'uko ikipe y'igihugu staff yayivuye aha ngaha ndetse n'abafana ba APR bamwe baransuye bakomeza kunshyigikira bakabana nanjye kuko nawe ndi umukinnyi wabo bombi barankeneye kandi nanjye ubwanjye ndabakeneye nibakomeza kumfasha bakanakigikira bizagenda neza kandi bazihangane na accident yabayeho nanjye ntago nabishakaga mubansuhurize asansana sugira kandi ukomeze wihangane murakoze.